Reka twivugire ku bijyanye n'ibiciro by'ingendo n'ibiciro bizatangira gukurikizwa ku itariki 16 z'uku kwezi nabwo bashyizemo iminsi nk'ine kugira ngo abantu bitegure ubwo n'abashaka gatike bongereho udufaranga ku ikarita yego atazagira no bitungura yari yitwaje make agiye mu kazi ni biciro byahindutse byiyongereye kubera yuko leta yakuyeho nkunganire yatangaga muri transport iyiha companies zitwara abagenzi ikayishyurira abagenzi ni nkunganire yagiyeho mu gihe cya covid kuko ibiciro by'ingendo byari bihenze ku bagenzi kandi amakompanyi nayo atwara abantu urabizi yari yemerewe gutwara abantu bakeya essence itagabanutse abashoferi imishahara itagabanutse leta iravuga reka tubashyirireho nkunganire uyu munsi rero leta yatangaje yuko yayikuyeho byatangajwe na ministri iyo nkunganire ni na nkunganire yari ifatika iri hagati ya 40% na 50% na mafaranga menshi nayo mpamvu nyine nibayikuramo bita byumvikana ko kugira ngo wenda abantu bumve uko ibiciro byahindutse nta turaza gufata mu bikeya echansionyeya z'ahantu abantu wenda bagenda kure cyangwa banagenda kenshi mu mujyi wa Kigali ho nabonye bitahindutse cyane hagiye hiyongeraho amafaranga n'ubundi atari menshi cyane kuko n'ubundi ibiciro biri muri za 200 ariko wenda umuntu afashe nk'ingero urumva uvuye mu mujyi rwagati ujye Nyamirambo ahazwe no kurya nyuma igiciro gishya ubu ngubu ni 243 mbere ubwo yari 200 angahe ntabwo mbizi ariko urumva aho nyine urumva yuko nta mugiye kuva mu mugi rwagati noneho ugera kurya nyuma uciye ariko nyabugogo igiciro gishya cyabaye 337 aho ngaho nyine urumva ko ho n'utuntu tw'uduceri n'ijana wenda ryiyongereyeho ntabwo franchement disons ntabwo ari amafaranga menshi cyane yego ariko ugiye mu ntara va mu mugi rwagati uje ibatsinda cyangwa se ugiye Kabuga yabaye angahe uvi Kabuga ujya Kimironko ni uyo subari kubireba se ibyo trezo ibyo ni ntagara abantu ntagara ibintu byahatara bicanganye kuko na hariya hose biracyari muri 200 reka dufata ingero z'ahantu kure kuva Nyabugogo kugira ubavu ubu ngubu ni 2839 byari muri 3 na mu ntara ni hatari urumva gutangiriye se irubavu ni umujyi w'abatawuneri ni abantu bajya cyane reka nze turebe kugikamembe uciye Karongi byabaye 2763 kugikamembe uciye ihuye byabaye 8450 byari 5508 ayo mafaranga urayumva yongereyeho kujya i Musanze iwacu ni kujya i Musanze Musanze byabaye mu 3300 ngahe naho bivuye ku 2000 na kanze ndebe ubwo ni gute bakora iyi liste nti nsimbone mu Musanze nta yirimo hano Musanze iyo liste ni ngiye wayikoreye ariko reka nze ndebe ariko nta kibazo reka turebe ahandi igicumbi ni 1396 Nyagatare ni hafi 5000 kuko ni 4956 Kagitumba ubwo nyine ubwo warenzeho ni 5833 Ingoma 3377 ku Rusumo 5190 i Mahama 5848 Kicukiro Nyamataho hayongeyeho makeya ubundi abantu bagenderaga 5 ubundi 760 Muhanga ni 5506 Ruhango 2178 Inyanza ni 2705 Huye 3742 Inyamagabe ni 4912 Kamembe ugiye Kamembe ariko ubwo nyine unyuze huye Kigali Musanze wanyu byabaye 2808 2808 hiyongereyeho hafi 2808 ihuye biva kuri 2563 biba 3742 yagiye yongeraho nk'igihumbi ariko se turebe haraho byarenze irusi ikamembe byari 2000
bitano na magana inani bihinduka ibihumbi umunani na magana ane. Njyewe kintu ndi kwibaza mo ni kimwe, turi kuvuga yuko nkunganire yashyizwemo kubera COVID. Yego. Ako nkunganire ishyirwamo n'ubundi biciro byari bimeze kuriya nyine byajyaga kungana na kuriya nanone byari biri munsi ufatiye wenda nk'ihuye ihuye niba tuvuga ngo ubu ngubu byabaye 3,742 ubundi byabaga ari 2,070 gutyo ntabwo byageraga bitatu urumva na mbere yuko COVID itera ntabwo byageraga muri bitatu sibyo noneho nkunganiriraje bigiye kwegera bitatu ho gatoya ariko nabyo ntibyange ntibyagera muri bitatu none nkunganire bayikuyeho bise bitumbagira iryo tumbagira riri kuvahe iryo tumbagira nyuma y'icyo gihe ibiciro nibyo muri COVID essence yarazamutse nyuma yaho urumva yarazamutse ahubwo cyane ariko irongereraga ariko ntabwo yamanutse ngo isubire aho yari iri muri 2019 I get you urumva na inflation yindi igenda iba isanzwe normalement ibiciro bigenda byiyongera ku bintu byose igiciro cyo kubaho kigenda cyiyongera urumva none si igiciro cyo kubaho buriya reka tubireke noneho turebe kuri ntuza njya mbona ngo ubukungu bw'igihugu cy'u Rwanda n'ejo bundi narabibonye ko bwazamutseho ntuza GDP per capita umusaruro mbumbe ndeka tuvuga umusaruro mbumbe ne kubivanga w'igihugu warabibonye ko wazamutse yego narabibonye wazamutseho hejuru ya kangahe karindwi n'ibice bingahe urumva ibyo bintu niba ari koko ari gross ni nk'umusaruro nyine mbumbe igihugu cyakabaye kiri muri position nziza yo kuvuga ngo nabakozi duhere kuba leta nabandi agashahara kiyongereho ko barabizi neza ko inflation yo iraba akamwarimu barakazamuye yego barakazamuye ariko se mwarimu niwe wenyine ubaho none se kubona ibi bintu twabibonye neza niba transport izamutse nibyo ariko ntabwo urugendo ari rwo ruzamutse gusa nibyo agiye gukorera byo ntibizazamuka yego umushahara wo uzaguma ari wa wundi hanyuma avemo ategemo ahahemo byose byazamutse kandi igihugu ngo raporo ya BNR igaragaza yuko umusaruro wacyo wazamutse ubukungu bwacyo bwazamutse kubera iki leta itongeza abantu agashahara ngo bagendane n'ibi biciro n'izifaranga ritagacira ariko riri mu mufuka w'umuturage gusa nyamara wabo wabona banabongeza aya wabona banabongeza sinabonye ejo bundi mu bintu by'imisoro hari sinibuka ngo ukuntu akiyongeraho ibihumbi nka cumi na bingahe ibyo cumi na bingahe bizatega bisi kangahe ku mushahara umuntu erega urumva nyine nawe abakozi bose bari abakozi kugira ubongeza umushahara niyo cyaba igihumbi kimwe buri muntu mwongeje yego abakozi ba leta cyangwa n'abandi bantu ufite mu nshingano buri wese umwongereho ibihumbi cumi na bine none se kuri kubara gutyo ntubare ngo uzi iyo transport izamutseho hafi igihumbi njyewe ikintu mvuga kandi byafekta buri muturage mvuga ni kimwe ushobora gusanga nk'uko twabibonye kubarimu wenda kubarimu ho nuko yari kwari ukubongeza umuntu yavuga yuko kudasanzwe kuko ahantu bongeza umuntu 80% by'umushahara we hariyaho byari revolution ntabwo kwari ukongeza umushahara wasanga mu by'ukuri abantu n'imishahara yabo yiyongera gusa kimwe cyo gihari imishahara y'abantu n'ubushobozi bw'abantu biracyari hasi urumva ugeranyije nibyo n'uburyo babayeho ugeranyije n'igiciro cyo kubaho yego birahenze ibi biciro bya transport ni byinshi uribaza nk'umuntu urumva ukorera nk'i Kigali afite famiye ikamembe nibura buri cyumweru buri weekend agomba gutaha kugira ngo anabane n'umuryango niba buri cyumweru ategesha 8,500 gukuba kabiri n'ibihumbi 17 buri cyumweru ategesha 17 ubwo utongeye ahandi hantu wenda yateze cyangwa iki mon frere ubuzima buraza kugorana muri iyi minsi kabisa agomba kubaho i Kigali famiye yasize ikamembe igomba kubaho
ubuzima buraza kugorana. Oya ntabwo buragoranye, ubwo burakomeza kugorana kurushaho. Kuko ni kuvuga ngo iyo umuturage abonye umuji uri kumubyimbana. Agabanya cost yuko yabagaho. Urumva akavuga ati reka njye mu nzu ya makeya. Yarategaga akamoto nkaveho njye kuri bisi. Yego, kandi iyo nzu ya makeya nkore ku buryo ibiri hafi yaho mpagasiriza kugira ngo yaba akamoto na bisi mbikwepe nzajye ngenda na migu. Gake gake wabareyo. Wabareyo. Hanyuma ibyo ngibyo nabyo nkaho bidahagije. Yaramaze kwistabiliza akavuga ati hano ho nanjye nzawubyimba umujyi nzawubamo tuzawubanamo. Ibiciro ku masoko byazamutse. Agahora ni ukuvuga ngo duhora twiteguye ko anytime. Ewana ni ukugendana kuri pesi nk'iyo umujyi kandi biragoye. Ntabwo umujyi tuzagendana nawo byo ngo bishoboka. Ntabwo ho byashoboka. Uyu mujyi uradusiga. Umujyi waradusize byararangiye. None tuzajya he? Cyakoze ikintu kimwe cyiza gihari. Urumva? Ma hari impungenge nge nabonye zizaterwa n'ibi biciro. Nk'abantu bagenda mu ntara hari utumodoka turi private twabatwaraga. Yego. Aba bantu nubwo nta nkunganire bahabwaga, ubu nko mu cyumweru kimwe umuntu uzayitega zaguha ubundi buhamye. Birumvikana. Nabo Rwanda bikes. Aho kugendera ubavu, kugendera ubavu vuye Nyabugogo byari 800 ubu ngubu. Nyuma y'icyo cyumweru cy'abirusha kuzasanga byabaye 10,000. Cyangwa 12. Nubwo bo nta nkunganire leta yabahaga. Rega. Nuyanga kwitega kubwira ngo ugende utegeye. Ugende utegeye iyo ngiyo nyine. Iyo nyuma y'amasaha ngaya. Hari ikibazo se. Urumva. Na moto. Na moto. Zigiye kwiyongera. Ariko wenda ikintu kimwe cyiza gihari. Nuko ku bantu wenda. Nyine wenda bategaga moto. Bakaba bishobora. Ariho nyine. Ari hagarukira. Kuri ayo mafaranga yitegeraga. Bashobora kwiyongera bikamusaba akasubira hasi kuri bisi. Nibura hari icyizere kimwe. Nubwo ibi biciro babyongereye. Nibura ku mirongo ntabwo abantu bakiri kuhamara isaha uko mbere byari bimeze. Icyo ni ikintu wenda umuntu yavuga ko ari ikintu cyiza cyo kwishimira. Na za bisi meya yatubwiraga ejo bundi nabonye zaje. Zihari. Icyo ni ikintu umuntu yavuga ko ari cyiza cyo kwishimira. Ariko ku bijyanye n'ibiciro, aya mafaranga ni menshi. Aya mafaranga ni menshi pe. Ni menshi pe. None nibaze ko abantu bananirwa umujyi. Nk'umu ari abantu benshi bakoreye Kigali batahe muhanga. Yego. Hari abantu bari barabyoroheje. Bavuga bati nzajya ntega. Nzajya nitahira muhanga ni hafi. Cyangwa se inyamata. Senksa avuga ati nubundi njya mbona n'abatega moto barusha bandusha kuguspending amafaranga menshi kuri transport. Urumva nk'umuntu ukora Kicukiro ataha inyamata cyangwa ari ibintu byoroshye rwose. Ku buryo umuntu uri bukorere wenda nka sonatu bagataha igikondo ashobora gutegesha amafaranga menshi kurusha utaha inyamata avuye sonatu. Yego. Igihumbi cye yabaga ari buza kanasubirayo. Yego. Urumva none ubu ngubu biraza guhindura isura. Cyatanu. Cyahinduye isura. Ibi bintu rero uko mbibona njyewe sha ntago njya mbona neza n'ubu ngubu nakomeje kubyibaza nabibajije yemwe na ntuza na Teddy Kabiruka urumva kubera iki tujya tubona ngo croissance économique buri mwaka ariko niveau de vie buri gihe y'abaturage iri kuri struggle. Mon frère ibi biciro ni byinshi abantu batangire bitoze ka karirimba ririmba ngo murera kuko kuzajya tugenda rero umujyi turi muri ahubwo ngiye iki mujye turawukubita uwabareyo ubwo nyine n'abatunze ibinyabiziga n'ibiki byose ahubwo ni ukuzajya umuntu aza ku kazi yambaye amatiriningi twebwe rero hari amahirwe gake gake subizi ko ndi umunyamahirwe njyewe uwabareyo tugawana wagera hariya none ugakanakomerezaho ka jogging gatoya muri gym ugahita wogana agafreshero ukajya muri biro nta kibazo na kimwe wifitiye. Sibyo naho ubundi ibiciro byo biraza kunaganika abantu uduhame hamwe katubeho rero.